murakoze nagira ngo nanjye mbashimire ko mwitabiriye iki kiganiro by'umwihariko twagira ngo tuganire ko ibyo mumaze iminsi mukurikira ikibazo cy'umutekano muke wabaye ugaragaye muri iyi minsi ku mupaka w'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ngira ngo muzi ko ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa gatatu cyangwa se ntimubizi nibwo bwa mbere bombe ya mbere yaguye mu Rwanda mu majyaruguru, ariko yari iturutse muri Kongo ariko igwa mu mirima, nta nzu yangije, nta muntu yakomerekeje. Icyo gihe twabimenyesheje ubuyobozi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ngiye ubwanjye navuganye na mugenzi wanjye ndamubwira ibyo ni ibiki, ati turabikurikira bitongera. Ariko ejo bundi ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa gatanu noneho hagwa amabombe menshi muri Burera, muri Musanze, ariko uyu noneho asenya amazu, akomeretsa n'abantu. Nabwo twarabavugishije tubabaza ibyari byo, bati tugiye kubikurikirana, ariko no kugeza uyu munsi nta wigeze atubwira ati mutubabarire cyangwa se dore ibintu uko byagenze, ngo banatubwire ko byaba bitazongera. Ariko ibyo byose mvuze ni iby'ejo bundi, ariko intandaro yabyo byose ni ibibazo bimaze imyaka myinshi mu burengerazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Navuga guhera muri 1994 igihe abari bamaze gukora jenoside bari mu ngabo z'igihugu, ari interahamwe, bose bahungiye Kongo, batwara n'intwaro zabo, batangira no kwitegura kuba bagaruka kurangiza jenoside bumva ko itari yararangiye. Icyo gihe ubuyobozi bwariho muri Kongo ntacyo bwabikozeho, tubwira amahanga yose, birananirana kugeza igihe hafatiwe icyemezo cyo kujya kubohora abanyarwanda bari baragizwe ingwate n'abo bahoze ari abasirikare ba leta yahozeho yakoze jenoside, ndetse n'interahamwe bari bafatanyije. Abanyarwanda benshi murabyibuka baratashye, ariko abo bahoze ari abasirikare mu ngabo zakoze jenoside, interahamwe, hari benshi muri bo bakomeje inzira yo mu mashyamba, barahunga bakomeza kujya bisuganya, bagashaka ibikoresho byinshi bakabihabwa n'abasirikare ba leta ya Kongo, bagamije none guteza umutekano muke ku Rwanda. Muri ibyo byose bakomeje no kugenda bakwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside yagendaga cyane cyane ireba abanyekongo bavuga ikinyarwanda, bo ni imitekerereze bajyanye bakabonamo abatutsi bakwiye kuba barimburwa n'ubutegetsi bwa Kongo bwariho kuva icyo gihe, bugenda bubyemera. Hagenda haba byinshi byahutazaga abo banyekongo bavuga ikinyarwanda. Niho havuye ya mitwe itandukanye yagiye ijyaho bashaka kureba ko bakwirwanaho cyangwa se bana ku burenganzira bwabo, kugeza ejo bundi hafi aha ngaho hagiye huriya mutwe umaze iminsi uvugwa witwa M23 urarwanywa na guverinoma yari iriho, bifatanya n'ishami rimwe ryo muri zingabo za UN. Mu mwaka wa 2013 bagira ngo bari mu kwezi kwa 10 baratsindwa, batsinzwe igice kimwe cyabo bahungira mu Rwanda, abandi bahungira Uganda. Abahungiye mu Rwanda barahageze, tubambura intwaro zabo bari bafite, tuzisubiza guverinoma ya Kongo, tubatwara ahantu Kibungo, tubashyira mu nkambi yabo, tubagumishayo kugira ngo batazongera kugira aho bahurira n'umupaka wa Kongo, bashobora kuba bajya guteza umutekano muke. Nyuma yaho guverinoma ya Kongo yohereje abantu barazababonana nabo, baraganira, bagira n'amasezerano y'uko bagiye kubatahana. Ubwo hari mu mwaka wa 2019, ariko ibyo kubatahana ntabwo byakozwe, ntabwo bigeze babatahana, biguma aho ngaho gusa, ntibabikora, n'ubu ngubu baracyahari.
ntabwo ari bariya barwana hariya mwumvise abo ngabo bahungiye hano ntabwo ari bo barwana hariya, abandi bahungiye ahandi nabo barisuganyije bari bagirana ibiganiro nabo ku ruhande rwabo na guverinoma ya Congo cyangwa n'ibyo bigize kumvikanaho bitari na kera cyane, ariko uko byagenze kugira ngo bongere bajye gutangiza imirwano muri Congo, twebwe nk'u Rwanda ntitwabimenya kuko ntabwo baturutse hano, nta bubasha tubafiteho, ntabwo babaga aha, ariko byo ntibyabujije guverinoma ya Congo kubyitirira u Rwanda, kuvuga ngo ni u Rwanda rwashyigikiye, ni u Rwanda rwohereza, tukabaha ibisobanuro, tukababwira muzaze murebe tubereke ahantu hose, ariko bikanga bakomeza kubyitirira u Rwanda. Imirwano yagiye iba aho ikariye, noneho bijya hanze cyane birasakuza ko ngo ari u Rwanda, akaba ari naho haturutse biriya byo kujya barasa mu Rwanda kugira ngo berekane ko bariya abantu bagiye hariya bagiye baturutse mu Rwanda. Igihe cyose tukabwira guverinoma ya Congo ariko ibyo bintu ni ibiki, kugeza ejo bundi batangiye kohereza amabombe mu Rwanda, ibyo nabibabwiye uko byagenze. N'uyu munsi rero mumaze iminsi mubyumva bicika muri za social media, bahamagarira abantu gufata imipanga kurimbura igice kimwe cy'abanyekongo, gutera u Rwanda, nibyo mumaze iminsi mwumva. Ubu nagira ngo mbabwire intandaro yabyo, ariko nababwire ko akarere kabihagurukiye. Hari inama zabereye Nairobi, ya mbere yahuje abakuru b'ibihugu Rwanda, DRC, Uganda na Kenya, bahura ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa 4, ndetse habaho n'indi nama yindi yakurikiyeho kuri 21 z'ukwezi kwa 4, ifata imyanzuro. Iyo ngiyo ya kabiri yo na perezida w'u Burundi yarayitabiriye, ifata imyanzuro ku birebana na ariya matsinda y'abarwanyi baba muri Eastern DRC. Tuyacamo ibice bibiri, tuvuga ko hari ayo matsinda cyangwa ibyo bikundi by'abarwanyi bigizwe n'abanyekongo ubwabo, bagira bita ba mayimayi, ubwoko bwinshi bafite. Buriya hariyo armed groups zirenze 130 ziba hariya. Abo ngabo ayo ngagizwe n'abanyekongo ubwabo, humvikanwa ko government ya DRC iganira nabo, babifashijwe na government ya Kenya, bakaganira nabo, hanyuma bakabasaba gushyira intwaro hasi, bagasubira mu buzima busanzwe mu buryo butandukanye. Niba ari abo bashyira mu gisirikare, niba ari abo basubiza mu buzima bwa gisivili busanzwe, bagashyiraho gahunda yo kubaherekeza. Noneho abandi rero izindi armed groups zigizwe n'abanyamahanga, zirimo ziriya za FDLR, zirimo abanyarwanda, zirimo izitwa za Red Tabara, zirimo abarundi, n'izindi zigizwe n'abanyamahanga. Umwanzuro wari wafashwe nuko bagombaga guhabwa iminsi yo gushyira intwaro hasi, bakababwira aho bahurira, noneho bagasubira mu bihugu baturutsemo. None ibihugu byaturutsemo bigakora nk'uko dusanzwe tubikora, murabizi iriya gahunda ya demobilization ya Mutobo, twebwe turabifite. Twanavuga twebwe ni ibintu bisanzwe, turabifite, birakora. Abantu bashobora kuza bakigishwa, tukabasubiza mu buzima busanzwe. Niba hari n'abakiri bato bashaka kujya mu nzego z'umutekano n'iki, buri wese bareba uwo ari we n'ibyo yujuje n'ibyo yifuza. Ibyo ngibyo ni ibintu bisanzwe. No ku Burundi bikagenda bityo kuri iyo group imwe yitwa Red Tabara, ashobora kuba hari n'izindi, ntabwo amazina yazo yose nayamenye. Ubwo twavugaga FDLR n'andi matsinda yikomotseho, bagiye bicamo amatsinda atandukanye mu bihe bitandukanye. Ibyo byose twari twabyumvikanyeho, ndetse nyuma yaho gatoya government ya DRC yatangiye kuganira n'ayo matsinda yabo, izo armed groups zabo, ariko ihita ifata icyemezo cyo kuvanamo M23, ngo kuko yafashe intwaro bayikuramo, ntiyajya mu biganiro. Usibye ko n'abandi baganiriye ntaho byarenze. Nuko rero
bakomeje kujya bashyamirana bakarwana bakagira batari ku iteka ryose, ugasanga hari gahunda yo kuzana yo gukurura mu Rwanda, bashyigikiwe n'u Rwanda, nta kimenyetso na kimwe gihari, bakabivuga bagakangurira abaturage kwanga abanyarwanda, kubangamira abanyarwanda bagendayo. Ejo mwarabyumvise bahagaritse Rwandair, sinzi ahantu ihuriye n'ibyo byose byabayeyo. Ibyo byose mwarabikurikiye, ariko igikomeye cyane ni biriya bintu byo gushaka kudukura mu ntambara yabo, bohereza amabombe mu Rwanda aho bashakiye, babibabwira. No kugeza uyu munsi inshuro zose byabaye ntabwo turabona utubwira ati mutubabarire ni amakosa yabaye, cyangwa se ngo batubwire icyo bakoze kugira ngo bihagarare. Muri ibyo byose rero FRDC ni ingabo za DRC. Uyu munsi amakuru dufite nuko bafatanyije na FDLR, baza kurwana babahaye uniform, baba ari bo bashyira imbere, ariko urumva FRDC ifite gahunda yayo, FDLR nayo ifite gahunda yayo, no kugira ngo bagere ku mupaka w'u Rwanda noneho babashe kujya bakora ibikorwa byabo by'iterabwoba mu Rwanda. Bararwanana ubu ngubu baravanze rwose, wagira ngo ni igisirikare kimwe, inama barazikora bagahuza gahunda y'ibyo bagiye gukora, ni ibintu bizwi. Ariko noneho bakazana na MONUSCO ikaza ngwije gushyigikira FRDC. Mu nshingano za MONUSCO harimo kurwanya armed groups zose, ariko yo yahisemo kurwanya M23 yonyine ifatanyije n'ingabo za FRDC. Mu kanya rero twabonanye na bahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda tubabwira icyo kibazo cyane cyane cya UN, aho ingabo zajyanyweho zigiye kurwanya kugarura umutekano muri Eastern DRC no kurwanya iriya mitwe yitwaza intwaro, igeraho igahitamo abirwanya ndetse hakagira n'abikorana nayo, kuko ikoranye na FRDC uzi ko harimo FDLR, ubwo bahisemo gukorana na FDLR. Cyangwa ejo bundi mwarabibonye aho bavuga abasirikare ngo bavuga ko bafashwe bariya bashimuse ku mupaka, bagiye kubabaza baboshye, hari ingabo za FRDC hari n'ingabo za MONUSCO. Ubwo twababazaga ingabo za MONUSCO zijya mu bikorwa nka biriya zikareba umuntu uri ku ngoyi zikajya ku nazo zikaba mu babaza ibibazo, biriya nibyo batumwe hariya? Ese batumwe gushyigikira FRDC mu byo bagiyemo byose, bakababwira na armed group bakwiye kurwanya, imitwe yitwaje intwaro bakwiye kurwanya, niyo bakwiye kwihorera? Ibyo nibyo twaganiraga n'abahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda mu kanya, twabahaye ibibazo, twababwira situation uko imeze, ibisigaye ubwo nabo bazareba icyo bakora. Ikindi twaberetse namwe turaza turabishyiraho mu kanya, murebe ingengabitekerezo ya jenoside ikwizwa muri DRC, kugeraho abantu badatinya n'abayobozi barimo abapolisi, abanyapolitiki, bajya hariya bakavuga bati dufate imipanga dutere u Rwanda, turufatanye na Congo. Ibyo ukaba ari ibintu bivugwa ku mugaragaro bikajya muri social media, mwarabibonye, ariko twafashemo bimwe tubishyira ahangaha muramukanya turabibereka. Hanyuma twanababazaga tutese ubu ngubu ibingibi biri hanze bigaragarira abantu bose, ubu ejo bundi nihongera kuba ubwicanyi nanone tuzongera tuvuge ngo ntabwo twari tubizi, kandi byarabaye, byaratangiye tubireba, bigakwirakwizwa tubireba, bikigishwa. Tuti murahari, hari ingabo za UN zihamaze imyaka myinshi, iyo ngengabitekerezo yakwirakwijwe zihari n'uyu munsi niko bimeze. Ibyo nibyo bibazo twababazaga. Ikindi twababajije muri iyi minsi mwarabyumvise, hari bamwe bagiye banakora batanga n'amatangazo baramagana M23, abandi bati turamagana n'u Rwanda rwose ndetse hakwiye gufatwa n'ibyemezo. Twababazaga bo babibona bate? Tureke uwo ari we wese agera asa mu Rwanda igihe ashakiye, abanyarwanda bapfe,
amazu ibikorwa remezo bisenyuke igihe bashakiye, hanyuma twicecekere, ubundi bigenda bita ahandi mu bihugu byanyu ho bigenda bite? Ibyo ni byo bibazo twabazaga, tunabasaba ko bamenya neza ibintu uko bimeze, ariko tukanababwira ko twebwe nka guverinoma dufite inshingano zo kurinda abanyarwanda no kurinda umutekano wabo no kurinda imitungo yabo, ko tutazakomeza turebera gutyo gusa ngo uyu munsi barase ejo bongere igihe bashakiye bazongere. Ibyo nibyo twabaganirizaga. Nagira ngo babanze bashyireho za video twavugaga murebe biriya bintu tuvuga ibyo ari byo, nubwo tuzi ko mwabibonye, ariko turagira ngo turebe uburemere bwabyo. La solution pouvait se trouver dans le cadre de la CPGL. Tant qu'on ne fera pas la guerre au Rwanda, on ne mettra pas fin aux questions de sécurité. Donc il faut d'abord la défense. La défense, c'est l'option de la défense qui nous permet d'avoir des solutions sur les plans sécuritaires. Pour faire la guerre au Rwanda, occuper le Rwanda, laisser le Rwanda, annexer. Oh, trop c'est trop! Trop c'est trop! Weka kamera, trop c'est trop! Nusu mwenyewe mwaningine kweste, njani mafardese, wazongi lovita, rekali yate tshiwa lumetoka kwesta, kima ngate toka sayembo suyo tumieli, turuturo kunto tutoze nene. Muatini! Trop c'est trop la kamera! Wewe Rwanda, wewe kune nebo munganda ishika, ukamukwatela kwa mkono mkwati. Ndiyo kwa mele mwangile. I think you still do your tissue. Je lance un appel vibrant à toute la population de Goma de prendre le machette, de prendre le couteau, de chercher des lances et des arcs, de chercher le fusil de chasse afin de résister contre l'ennemi. Pas seulement la population de Goma. Je lance un appel vibrant à toute la population de la République démocratique du Congo et même à Kinshasa. Trop, c'est trop. Merci mon commissaire. Rwanda inakuwa nini? Rwanda inakuwa nini? Mumekete na sasa. Ziriya ni zimwe muri za video zabaye posted muri iyi minsi ishize, ntabwo ari zose ariko mwagiye muzibona. Noneho rero twebwe nk'u Rwanda duhagaze, twebwe nabibabwiye dufite inshingano zo kurinda abaturage bacu, umutekano wabo ni inshingano kandi bizakorwa. Ikindi cya kabiri ni uko hari uburyo bwashyizweho bwo kurangiza ibibazo by'umutekano muri Congo. Nababwiye bimwe by'inama z'umuryango w'Uburasirazuba bwa Afurika, East African Community, inama zabereye Nairobi n'umurongo zatanze. Ibyo turabyemera kandi dutekereza ko bishobora kuba igisubizo kirambye cy'ibyo bibazo biri hano. Nyirabucyo navuze muri mu byaganiriwe Nairobi ni uko iyi mitwe yitwaza intwaro yose izaba yanze kwinjira muri ziriya gahunda navuze zombi. Twari twumvikanye ko akarere kazafatanya ibihugu bigize East African Community bizafatanya bigashyiraho umutwe w'ingabo wo kuzirwanya. Hagombaga kuba n'inama y'abakuru b'ingabo zagombaga kubera Goma kugira ngo itegure ibyo ngibyo mu gihe hari imitwe yaba yigometse ikanga gukurikira iyo gahunda. Iyo nama ntabwo yabaye, yagomba kuba nyuma y'ibyumweru bibiri, nyuma ya 21, ariko ejo bundi aho batangiye gutera ibisasu hano, sinzi ukuntu bikanze ariko babisinzirije, kuko niba bagomba gutumiza iyo nama bayitumiza huti byo kwiyirutsa. Ariko ubundi byari byarahagaze byose.
Ikindi ni uko dufite uburyo buriho n'ubundi busabwa muri aka karere bwo kugenzura iyo habaye bene biriya bikorwa, kumenya uruhare rwa buri wese. Twarabikoresheje, abagize itsinda rishinzwe kugenzura ibyo ngibyo baje hano mu Rwanda bareba aho biriya bisasu byaguye, batanga raporo kandi yemeza ko ibisasu byahaguye kuko kandi byari biturutse muri Congo. Ibindi ibyo ngibyo ni by'u Rwanda rurimo, turabyemera kandi niwo murongo byahawe. N'ejo bundi mu nama y'umuryango w'ubumwe bwa Afurika, African Union yabaye Malabo, ngira ngo mwakurikiye ibyavugiwemo. Hari ijambo navuze mu izina rya nyakubahwa Perezida wa Repubulika ryatangaga uwo murongo n'ubundi. Twebwe rero nibyo twifuza, nibyo turimo turashaka amahoro, kandi hari uburyo bwemejwe bwagenderwaho, nibyo dushaka twebwe. Nta ntambara dushaka, nta mpamvu ihari n'imwe. Icyo tutazi ni impamvu DRC yabishaka ibyo bikorwa by'intambara muri iki gihe. Bashobora kuba bikeneye ku mpamvu zabo tutazi, ariko ntabwo twifuza ko babikurura mu Rwanda. Ibindi mwumvise ni abasirikare bashimuse bari mu irondo hariya ku mupaka babiri. Muzi ko babigize ibintu binini ngo ni ikimenyetso y'uko twabateye. Ntabwo ntekereza ko u Rwanda ari igihugu gishobora gufata kaporari na private ngo nibatere igihugu nka DRC, kuko kugeza ubu ngubu nabo babiri batubwira. Ntabwo ntekereza ko bariya basirikare babiri aribo bari bagiye gutera igihugu nka kiriya ngo bakigire bate, bagifate, bagire bate. Ni ibyo ngibyo byabayeho muri iyi minsi ku birebana n'abaturanyi. Ariko ubundi muri rusange nibyo nabwiye n'abadiplomats, ubundi igihugu kimeze neza. Turitegura cogamije ubundi mu mpera z'uku kwezi tumaze kugera abakuru b'ibihugu na za guverinoma bageze kuri 40 bamaze kwemeza ko bazaza mu nama, kandi hari izindi nama zishamikiye kuri abakuru b'ibihugu nyinshi. Inama y'urubyiruko, y'abagore, irebana na business, irebana na civil society organizations, byose birateganyijwe. Imyiteguro iragenda neza, twumva rwose inama tuzayakira kandi ikagenda neza. Ariko mbere yaho hari indi nama ijyanye n'itumanaho nayo iri ku rwego rw'isi, izaba kuva ku itariki ya 6 kugeza ku 16 z'uku kwezi kwa gatandatu. Ibyo byose nibyo bikorwa twari turimo kandi bigaragara ko bigenda neza, biri no mu murongo igihugu cyacu kirimo gutera imbere mu buryo butandukanye, harimo n'ubwo bwo kwakira abashyitsi, inama mpuzamahanga. Byose uyu munsi biragenda neza, tukaba twizera ko na biriya bibazo twavugaga byo muri Eastern DRC bizahabwa umurongo na buriya buryo bwashyizweho. Noneho n'abanyekongo wenda bakagarura umutima bakumva ko nta nyungu bafite mu ntambara muri aka karere, intambara yindi, kuko habaye intambara nyinshi. Bakwiye kumva ko nta yindi ntambara dukeneye, ko nta gisubizo na kimwe itanga. Tukaba abaturanyi beza, tugahahirana nk'uko byari byaratangiye kandi byagendaga neza. Ndumva narekeraho, hanyuma tugafata ibibazo. I guess those who don't understand Kinyarwanda have captured what I said a little bit. I talked about the situation in Eastern DRC and the recent attacks against Rwanda. And I told them that I just briefed the diplomats on the situation and where Rwanda stands in that situation. I briefed them about the recent African Union summit in Malabo, and I guess you have seen my statement there, and I will distribute also the statement I used to brief the diplomats. And from there, I guess you can understand what I was saying in Kinyarwanda, and you will be able to put your questions as well. I need a moderator here. Arakoze Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga. Twagira ngo rero nk'uko twabivuze buri wese arase ku ntego, twakwakira
nk'ibibazo nka bitatu noneho agasubiza tugafata ibindi bitatu. Donc on commence par Madame Laure Broulard. Bonjour Monsieur le Ministre, Laure Broulard pour RFI. Je vais poser la question en français si ça vous va. Au sommet de l'Union africaine et encore aujourd'hui, vous avez critiqué la gestion par Kinshasa du processus de paix de Nairobi, mais aussi pointé un manque de volonté politique de la part du Congo en termes de démobilisation et réintégration des anciens combattants du M23. Donc, est-ce que ça veut dire que vous considérez que les revendications du M23 sont légitimes et que vous considérez que le Congo devrait y répondre positivement? Et une deuxième question, si possible. Macky Sall, le président en exercice de l'Union africaine, a appelé à un dialogue entre la République démocratique du Congo et le Rwanda, notamment sous médiation angolaise. Donc, êtes-vous prêt à un tel dialogue dans de telles conditions, donc sous cette médiation, et qu'est-ce que vous en espérez? Merci. nagira ngo mbaze Minisitiri akantu gato yavuze ko hari ibiganiro birimo gukorwa ndetse hakaba banagejeje kuba bahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda uko ikibazo kimeze, ariko kandi hari ibikorwa bikomeje gukorwa ari nk'ibi byo gutera ibisasu n'abo basirikare bagiye. Nashaka kumubaza ngo mwari aho mwavuze ngo gukomeza ntabwo muzakomeza kurebera, bivuze iki iyi mvugo mu gihe ibyo bisasu byaba bikomeje, mu gihe bari abasirikare baba batagarutse byagenda gute? Murakoze. Thank you very much, Minister. My name is Clement for Reuters. My question is similar to that of Kaboyi. You said if the attacks continue, you won't sit idly seeing Rwandans killed and houses destroyed. What really does it mean? Does it mean Rwanda is ready to attack if those attacks continues? And second, short one, when are these migrants from UK coming? Thanks. Oui, j'ai bien dit que pour que le processus de Nairobi puisse aboutir à des résultats concrets, il faut une volonté politique, surtout de la part du gouvernement de la République démocratique du Congo. Et jusqu'à présent, le processus avait commencé pour ce qui concerne les groupes armés congolais. Mais déjà dès le départ, il y a un groupe qui a été exclu pour des raisons qui sont propres au gouvernement de la RDC. Mais nous pensons que si nous voulons une solution globale, c'est la question de sécurité ou d'insécurité causée par les groupes armés à la République démocratique du Congo, il faudrait dialoguer avec ces groupes qui sont composés de Congolais et puis appliquer ce qu'on avait décidé à Nairobi en ce qui concerne les groupes composés par des éléments étrangers. Puisque de toute façon, il y a une clause qui dit que pour les groupes armés qui ne voudront pas adhérer à ce processus, la région allait intervenir militairement, allait organiser une force régionale pour intervenir pour ceux qui ne voudraient pas adhérer à ce processus. Donc pour moi, il faudrait d'abord prouver que la mauvaise volonté vient plutôt des groupes armés avant que l'on puisse envisager une solution militaire. Et le processus de Nairobi avait envisagé ce scénario où certains groupes armés pourraient ne pas vouloir adhérer au processus. Le M23 est composé de Congolais. Ils ont leurs revendications et je n'ai pas à me prononcer là-dessus. C'est au gouvernement congolais de savoir comment y répondre. Mais si on va dans la logique du processus de Nairobi, discuter avec ces groupes, les groupes, mais aussi le groupe M23, ça c'était l'orientation donnée par le processus de Nairobi. Donc ce n'est pas à moi de me prononcer sur les revendications légitimes ou pas. Je pense que c'est le gouvernement congolais qui devrait le faire parce que ce sont des Congolais. Et le dialogue et la médiation initiée dans le cadre de la conférence internationale de la région des Grands Lacs, oui, j'ai bien dit que nous y adhérons. Et il y a des contacts qui ont déjà commencé. Vous avez vu hier le président Macky Sall a parlé avec notre président. Il a parlé aussi au président Tshisekedi. Et je crois savoir aussi que le président de l'Angola est en train de faire des contacts.
Et nous nous inscrivons dans cette logique du dialogue des mécanismes régionaux qui ont été mis en place et qui ont été endossés par l'Union africaine à la réunion de Malabo. Gutera ibisasu nibikomeza abasirikare bafashwe nibaterekurwa tuzakora iki. Icyo navuze kandi nasubiramo nuko n'uyu munsi nabivuze, dufite inshingano zo kurinda umutekano w'abaturage bacu no kurinda imipaka y'igihugu cyacu. Igihugu iyo gitewe kiritabara. Biravuga ngo bikomeje ntabwo twakomeza ngo twicare dutegereze ko abaturage bacu bahora baraswa buri munsi, ushatse azashimute abashaka bose. Kandi mu byo navuze mu nama y'umuryango w'ubumwe bwa Afurika Malabo, navuze neza ko dufite uburenganzira bwo gusubiza byo kwirwanaho igihe dutewe. Ngira ngo rero ntabwo muzi igisubizo cyawe kirenze icyo. Dufite uburenganzira bwo kwirwanaho dutewe, dufite uburenganzira bwo gukora ibishoboka byose ngo turinde umutekano w'abaturage bacu n'ibyabo. Dufite uburenganzira bwo kurinda imipaka y'igihugu cyacu nk'uko ubwo burenganzira bufitwe n'ibindi bihugu byose ku isi. Ibyo rero icyo twifuza ni uko ibikorwa byahagarara. Turifuza ko bariya basirikare barekurwa, ariko ubwo ibitero bikomeje umutekano w'igihugu cyacu ugakomeza kubangamirwa, twaba dufite uburenganzira bwo kwirwanaho kandi muzi neza ko ubushobozi turabufite. I think it was the same question in English. If the attacks continue, Rwanda will have the right to respond and to protect the security of the country, to protect the security of its citizens, and you have means to do that. So that's what I stated at the AU summit in Malabo. That's what I stated today when I was meeting the diplomats. We have the right to respond, and you have the capacity to do that. Migrants from the UK, we are expecting the first group to arrive during this month, during June. The first group, we are still working on it, and we are ready to receive them. And we are expecting the first group to arrive sometime in June. Murakoze, nitwa Fulgence Kizwera nkorera TV1. Turi kuvuga ku bibazo by'u Rwanda na Kongo birumvikana muri uyu mwanya, kandi koko ni nacyo kiri kuvugwa cyane yaba mu karere yaba no ku isi hose. Ariko ikintu abantu abasesenguzi uri gusanga bari kuvuga, ndavuga bo hirya iyo ngiyo batari mu Rwanda, abantu baribaza bati uyu munsi habaye ikibazo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, u Rwanda rushyizwe mu majwi. Ubushize byari Uganda, nubwo wenda byo bisa n'ibiri kujya ku murongo, habaye ikibazo u Rwanda rushyizwe mu majwi. Ubushize byari Burundi, habaye ikibazo cy'imitwe yaho u Rwanda rushyizwe mu majwi. Abantu bakibaza bati niki cyaba gituma baguma gushyira mu majwi u Rwanda? Nuko se wenda rufite abarurwanya bari muri aka karere, simbize ko baribaza bati niki gituma u Rwanda rukomeza gushyirwa mu majwi. Wenda nkamwe muramutse mubisesengura mwatubwira muti baba barushyiramo kubera izi nyungu zabo bwite, niba hari izo muze. Akandi gato ntabwo ari ikibazo, wenda na kantu tugira ngo mugaragaze bari abasirikare bafashwe bashimuswe, bagaragara bari kuvuga ko bambutse bagiye kureba aho ibisasu byaturutse, bakagaragaza ngo n'ibirometero bagiye, bavuga bati minota nka 40 uvuye ku mupaka. Ese iyo mwumva bira bintu bavuga bifite aho bivuye n'ukuri cyangwa babivuga kubera ko bari bashyizwe ku ngoyi? Murakoze cyane. Murakoze nyakubahwa Minisitiri, nitwa Divin Wayi nkorera RBN. Nifuzaga kubaza ikibazo n'ubundi gihuye cyagifitanye isano n'ubundi n'iki kibazo cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Wavuze ko ku rwego rwa Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga mwaganiriye, ndetse nk'uko babigarutseho ku munsi w'ejo twabonye perezida wa Senegal akaba na perezida w'umuryango wa Afurika yunze ubumwe muri iki gihe avuga ko hari ibiganiro byabayeho hagati y'abakuru b'ibihugu by'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kugira ngo ikibazo gikemuke binyuze mu mahoro. Kuko ibyo biganiro ku rwego rw'abakuru b'ibihugu birahari,
byaratangiye ese ko bisa naho ibyo Perezida Macky Sall avuga bidahuye neza n'ibyo umuvugizi wa guverinoma ya Congo Patrick Muyaya yavuze avuga ko bo ngo batiteguye ibiganiro nk'ibyo ngibyo. Murakoze. I'm a journalist working with the AFP. I have one question about if there is any possible presence of Rwandan soldiers in DRC, Eastern DRC, and if the presence of if there is any presence there, then are they collaborating with Ugandan soldiers? Because General Kainerugaba Muhoozi recently tweeted that all Interahamwe should surrender and report immediately to the nearest UPDF or RDF unit, and he said that there is a latest operation which is called Operation Rudahigwa in Eastern DRC. We would like to know if that is true and what Rwanda has to say about it. Thank you. Ibibazo byose ari byavuzwe muri DRC cyangwa se hagati y'u Rwanda na DRC, Uganda, Burundi, ngira ngo aho bihurira byose nuko bishingiye ku bibazo by'umutekano kandi binyura muri iriya mitwe yitwaza intwaro ibishaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Hanyuma rimwe na rimwe bikaba bishingiye cyane kuri DRC, ubundi hari igihe kimwe wabonaga hari ibindi bihugu bifitemo uruhare, ariko igitandukanye nuko nshaka kuvuga nuko wenda turi mu Rwanda turavuga u Rwanda, ariko iyi mitwe yitwaza intwaro ntabwo ari imitwe yitwaza intwaro igamije gutera u Rwanda gusa. Ntabwo u Rwanda ari cyo gihugu cyonyine gifite ibi bibazo. Nababwiye ko muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo harimo n'imitwe yitwaza intwaro irwanya leta y'u Burundi. Muri DRC hari umutwe witwa ADF ugizwe n'intagondwa ziyitirira idini ya Islam, zirimo abantu baturuka hirya no hino muri bihugu duturanye, kandi nabo bafite ibyo bagamije byo guhungabanya umutekano muri aka karere. Ntabwo rero kubura umunyarwanda ugatekereza ko u Rwanda ukareba ibibangamiye u Rwanda ni byiza, natwe nibyo tuvuga aha ngaha, ariko ntibikwiye gutekereza kumvikana ko u Rwanda ari cyo gihugu biriya bibazo byose bihuriraho. Nta gihugu na kimwe muri aka karere kadafite aho kabangamiwe n'iriya mitwe yitwaza intwaro. Gusa mu bigihe bimwe na bimwe hari igihe biba bizamutse cyane kuri ubu buryo ku gihugu iki n'iki, ariko niba ushaka igihugu gishobora kuba bihuriyeho byose, ngira ngo wareba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kuko nababwiye hari imitwe yitwaza intwaro igeze kuri irenze 130. Myinshi muri yo irwanya ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ubundi bakaba bari kumwe nabo, ubundi hakaba hari rero n'iriya mitwe igamije guhungabanya umutekano muri bihugu byose duturanye. Uriya mutwe witwa ADF muzi ko wakoze ibikorwa by'iterabwoba muri Uganda, muzi ko hari abantu bafatiwe hano nabo bashaka gukora bene ibyo bikorwa ariho baturutse. Nababwiye imitwe yitwaza intwaro irimo za Red Tabara n'izindi shaka guhungabanya umutekano w'u Burundi. Ntabwo rero ari umwihariko w'u Rwanda, ni twese muri aka karere dufite uburyo tubangamiwe n'iriya mitwe yitwaza intwaro ikorera cyane cyane mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bariya abasirikare babiri nabibabwiye, ntabwo abasirikare babiri bashobora gutuma gufata igihugu cyangwa se kurwana na leta. Ibyo ababafashe n'iminsi babamaranye, ibyo bashobora kubasubiza bari muri buriya buryo bafashwe, bahagararikiwe n'abasirikare n'abaturage babyivanze muri iriya mitwe twavuga irimo za FDLR, nta gaciro dushobora kubiha. Ikigomba kumvikana gusa, nta watuma abasirikare babiri batoya kujya gufata igihugu nka DRC cyangwa se kujya guhangana n'ingabo z'igihugu, bafata abasirikare babiri batoya. Yaba wenda misubirize rimwe, ariko bibaje mu cyongereza ndabigarukaho, nta basirikare b'u Rwanda bari muri DRC uyu munsi. Yaba hari n'abagiyeyo wenda uri kuvuga twafashe babiri, hari abandi bakomeretse, hari abandi bahasigaye ku rugamba, ukaba wavuga uti
hari igitero cyabaye ariko ntabwo abasirikare babiri aribo bagiye gufata leta bagiye kurwana n'ingabo z'igihugu hariya kandi abasirikare babiri batoya. Ibyo ngibyo nibyo navuga, naho ibyo bashubije biterwa n'ibyo babanyujijemo. Bamwe mwababonye baboshye, guha agaciro ibintu byavuzwe n'umuntu uboshye cyangwa se wabanje kugirirwa nabi mu buryo butandukanye, cyangwa se babwiye bati nutavuga ibi ngibi, nuvuga ibi ngibi turakurikura, cyangwa se nutabivuga noneho uramererwa nabi. Ibyo namwe mwabyirebera mukoresheje n'amashusho mwagiye mubona agenda hirya no hino uburyo bari bafashwe. Ibyo umuvugizi wa guverinoma ya Kongo yavuze ntabwo nabyumvise, ariko icyo nababwira ntabwo sinzi aho yahera ahakana ko President Macky Sall atavuganye na President Tshisekedi cyangwa se ngo yarahuye na President w'u Rwanda. Ni umukuru w'igihugu, ni umukuru w'umuryango w'ubumwe bwa Afurika. Yavuze ko byabaye, abo yavuze ko baganiye ntabwo bavuze ko nta byabaye. Uriya wabivuze niba atabishaka, niba nta biganiro ashaka, ngira ngo niwe mwabibaza. Ariko twebwe nk'u Rwanda nababwiye ko twemerera mu buryo bwashyizweho n'akarere, mu buryo umuryango w'ubumwe bwa Afurika wemeye, aho kugira ngo ibibazo by'umutekano muke biri muri aka karere bibashe kubonerwa ibisubizo. Twebwe niwo murongo turimo, nakibwiye ko n'ibihugu biri muri aka karere duhuriye muri iriya miryango itandukanye ariwo murongo byari bikwiye kuba birimo.